Sister, bite? Ni byiza. Nari ngiye ku kazi, mbona umuntu usa n'uwaguye hano. Waguye se? Meze neza? Meze neza. None se kumeze nk'umuntu urimo gushaka ikintu runaka wataha? Nataye juice yanjye, sinzi ahantu yatakaye, naguye ndayibura. Eh, waguye urayitaye? So gusa ni muri izi nce? Yego. Okay, reka ngushakire mbere ko ubona. Kubona sitari hano hakurya. Sister, ndabona ntabwo hano hafi ndi kuyibona. Yari ubuhe bwoko se? Yari Energy. Eh, yari Energy. Okay, noneho ihangane gato ntegereza aha ngaha ndaje, sibyo? Eh, ihangane gato. I once believed things would get better. And one day Okay, sister, energy yawe nari nyikuzanye. Ahubwo reka ngo uhagurutse. Ese mu rugo ni he? Urakoze. Mu rugo ni he se? The pain only seems to remain. They see me as a strong woman. They say Ariko mu kanya ntabwo numvishe neza. Wari ko igipangu cyanjye kimeze gute? Igipangu cya green. Igipangu cya green. Okay, sawa, nta kibazo. Ahubwo inkoni yanjye, nibagiwe inkoni yanjye. Oh, sorry, wari ufite inkoni? Yego. Okay, noneho mfasha ino juice, hanyuma nze nyikurebe. Ihangane gato. Okay, noneho twagenda. Urakoze. Mwese ubundi waguye ute? Urunyereye cyangwa ni ikintu cyari kikugije? Kubera ko nareba ndasitaye ndagwa. Ugira ikibazo, ihute tugende, shyiramo agatambwe, nta kibazo. Reka nkubere inkoni, sibyo? Eh, si ngombwa kwirirwa ukubita, ngenda kuyobora. Uranyobora? Eh, ndakuyobora, nta kibazo. Aha. Oh, okay. Ndabona rero igipangu cya Great Wall twari tukigezeho, ndakeka ari ahangaha. Ni ahangaha. Ahangaha. Kuba rero tuhageze, Imana ishimwe kuba tuhageze rero, kandi tukaba nta kibazo bugize. Ubwo ngubwo nari ngiye kumanuka, ntekereza yuko ari ibyo, sibyo? Hanyuma rero ubutaha ni byiza ko wajya ugenda ujyanye n'umuntu ugiye gusohoka. So, ndabona ari umuntu wo ku kazi n'amabuye wicaye. Yes, Bosco. Ah, bayi rero, sorry, ariko nari nibagiwe kukubaza izina. Witwa nde? Nitwa Winnie. Witwa Winnie? Okay, Winnie, nanjye nitwa Rubaka. Nari ndiho ndakubwira, ubutaha mu gihe ubona ugiye gusohoka igipangu nta muntu muri kumwe, sibyo? Si byiza kubera ufite ubumuga bwo kutabona. Icy'ingenzi ni uko uzajya ushaka umuntu musohokana kugira ngo utaza kugira ikibazo mu muhanda. Nka buriya ushobora kugira impanuka cyangwa se ikindi kibazo runaka gitandukanye no kuba utazi gutya, sibyo? Okay, thank you so much. Ubwo uhageze ni amahoro, nanjye reka ngere ku kazi, buriya tuzongera dusubire. Eh, nawe urakoze. Sawa. Sawa, urakoze. Okay. We ko wicaye hanze? Ariko rimwe uba uri débile, ubundi nkaba mbona ufite ubwenge, ubundi bite byawe? Ubu ubonye ko mu nzu hashyushye, uje hanze, ubu nibyo ugiye kwinjira mu bintu. Ariko reka mubaze, wowe na nyoko nta kintu mushaka hano? Njye ndi siko, ngisiko njye ni papa wawe. Risubiza aho urikuye. Niba ari n'imitungo yanjye mushaka, mwayibona. Ubwenge ntacyo bufite. Chunga sana. Urambangamira, wakihutishije. Ko nakubangamira hari ikintu ntagukoze? Ese undi kutabubona ubundi buryo? Ese njye nigeze gutya? Bwayihute nyine. Nanjye nza Ureka kuntinza kwireba mu mba narigize neza. Wakwihuta. Seka wagire ku mutima mubi ko nta kintu uzakugeza. Gisi saba umuntu ufite umutima mwiza. Ndagukunda ariko uranyanga, sumbaza ikintu dupfa. Reka kunsakuriza. Uzajya ngenda uko nagenda. Umva jya uvuga uzagera mu rukiko. Burya ushaka kugenda utabashije kubona ukabona iyo ubugiye. Se nakubwiye ko atari njye nigize gutya, iyo nza Rero ujye kwireba uguma mba mu rugo narigize ntukajya neza. ukora ikintu bahinze bakambwira ati umushorere wowe udura uruhinja. Wowe na papa munzizi. Nutihuta ubyihorere uko rumeze gutya wakwihuta. Wagiye ukansiga hari aho utagaruka kunshaka. Basa ko nshaka kubura amakumbazi, nicyo kintu kiri kumbangamira, ihute se. Ntabwo ngenda uko nagenda, genda cyangwa ubyihute. Untera se uzi ko baraza nkaguhora. Waje ukankubita se undeba? Waje ukankubita se undeba? Nkaza kukuregera mama. Kandi uri kumva nawe ufite ijambo. Narifite nye. Ariko naza nkakudura. Wankubise. Urabona Ufite nawe ubwawe ntuzi ngo uri kujyayo ufite umunwa. Vuga ibyo ushaka bizagera aho biceceke. Ihute ireke ukuntu mu nzira kandi mfite byinshi byo gukora. Ubuzima nawe hari igihe buzakugera, ushobora noneho wowe kuba nawe nanjye sindeba. Ikibazo ariko mfite None uragira ngo no kuzigirira. Se ko yarajyanye nkawe urajya. Ese wansoje basi? Musuhuzamo ibiki? Ese Ese ubundi noneho izi nzira uri kuzitekereza uzi ujya he wowe? Ase bebe, kuba Ko dufite ntakeneye kongera kukubona. Kuba dufite ikibazo Wamaye basi amahoro. basi wansuhuje byonyine. Wamaye amahoro. Suhuza byonyine. Musuhuze si iki? Njyewe ntawe ufite mfitanye nawe, ahubwo ahantu yageze gutya. Buriya rero Man reka nkubwire urabanga pe. Man narakubonye. Kamikazi mva Man mbabara unyumve narakubonye. Pe nanjye ndi kwicuza, ndababaye, mfite agahinda, icyaha cyarandiye, ariko ndasaba imbabazi. Kikurya. Nzanwa no Ese kugusaba iyo imbabazi. biza kuba ari ibya nyabyo ntiwari kuba waranyangaje? Mbabara no kukwemera pe, ndagusaba Ntiwari kuba imbabazi. waranyangaje bite? Ntabwo nkeneye kukubona. Ariko wakihangana Man no pe. kukureba simbikeneye. Ntuzi ko nanjye ndi kuryama bikanga, wumve akazi karananiye, meze nk'umuntu urwaye, niwembura pe kandi. Ni mumfitiye. Ariko urabizi ko nagukundaga pe. Man Biriya bintu byirengagize. narakwanze. Ibintu Watumye byabaye nanjye. uriya munsi byirengagize pe. Narakwanze nyine, ubyumve tu. Imagine ko mvuze nikanze Kandi nkureba Imana iwanyu izongera igere nawe kuko bizi si ubwa mbere nje kukureba nta iwanyu. nubwo nkeneye kuzongera no kugaruka bazi n'uwagize rumwe muri gukundana nka n'ibintu byose wari ugiye kunkorera. Basi nzakora iki? Iki giki igihe cyo nyine ni ugutandukana nawe gusa, simukeneye hano. Ariko nakubwiye ko nanjye byari joke, nari nkomeje. Joke? Sinari nkomeje pe, nta Man, mutima hari mwiza. akantu gatoya ko kugira ngo ukigishe umuntu, narakubonye. Ubwo sibuza ko hari ibya nyabyo, ubu ubuzima bwanjye bwawe kuba buri hehe? Babarira. Uzi ko Umbwire numva nyine. nabona gufite se? Ahubwo sohoka ugende, sohoka. Numva nabona gufite. Man ntabwo nkeneye kukubona. Ngasinzirane. Uko wasinziraga. Ariko wibuka ko Uko najyaga njya wasinziraga. kuryama nkamaze nkakuvugisha kuri Ubwo se telefone. biriya bintu byose. None nsigaye nkuhamagara ntumfata, waramborotse basi. Tuvugane iki? Basi ujye unyitaba mboroko. Tuvugane iki ku soko? Man narakwanze, narakuzina. Ariko ubu nta nubwo ukumbuye kuba wasohokana nanjye? Ariko sohoka man, genda, njye nta mwanya mufitiye pe, ni izina ry'Imana, nta mwanya mufitiye. Basi none abishaka uzampamagare ubwe dusohokane. Nyine sohoka man, watse kunda akaza, sohoka. Reka nkubwiye pe, nje kugusaba imbabazi, mbabarira pe. Nje kugusaba Uri imbabazi. kunsaba imbabazi njyewe? Sohoka. Nta makosa nakoze. Man sohoka, genda man, genda, sohoka. Ntabwo abasore nawe ngira. I'm a woman with so many dreams, but the road isn't clear to me. I need a voice to say, "Keep going." I need a hand to set me free. My tears are my only friend. They come to me every night. I sing my pain. Kuri iki kizuba. Ubura neza, komera cyane. But all my problems surround me. I'm scared of tomorrow's fight. Wize neza. Ni neza ufite. Ngenda nabimenya neza cyane, ariko Bwiza ukuri, ubona hari ikintu kivamo. Undi reka mubwire ukuntu afata ahubwo mu mutwe, ahubwo wagira ngo ni impano yavukanye. None yaza kubwira, mubwire nawe nakwimubaza. Gira Ubundi ya mana yanjye, biba byanandenze ahubwo ukuntu abifata. Utuntu bamuha gukora nyine, uba ubona basi nyine hari na Oya, n'ubundi nta kigoye kiba kirimo. We ntabwo ari ibintu bimugora, ahubwo yaza kuba nyine abona byari kuzaba akarusho. Kumva ari kuzajya ku rwego mpuzamahanga. Ufite umwana ufite impano nk'impano y'Imana, izuba ryabaye ryinshi. Hari nta n'amazi wajyanye noneho uyu munsi? Oya, nari nyafite nawe nuko yashize. Iyo nzi ko muri kumva nubona n'ikibazo, reka buriya. Aratekanye, nta kibazo, ntugire ikibazo. Wese ko kari mushuti wanjye, kandi namwe mukaba muri ababyeyi banjye. Ahubwo dore tujye ku mugabo, arashonje. Urabanza urya ariko. Ari yaranananiwe ariko. Reka no kurya ni ukumwinginga. Ntabwo urya. Aya, ndagerageza. Waciye urya, ubundi uzabikura. Ugenda ukarabe vuba vuba urye, ubundi ujye kurya. Mama we, yongere, nari ndimo ndihuta, ndagiye. Ntuzi nta n'ikintu ufata, nta muntu ugera ku rwego n'amazi. Urambabarira kubera yuko ubu ngubu Ariko tita, wakabaye winjiramo tukaguha n'amazi. Oya, ariko oya, ntabwo ari uko nyanze, ariko nzafata ubutaha. Naho niba ufite Mumbabarire. gahunda, reka ndakubohoye, genda manuka neza. Kuwa gatatu ntabwo nzaboneka, kuwa gatatu ntabwo nzaboneka, ariko Nzabwira kandi kazi natanamuzana nzamuzana. Ujye umwitaho kandi umuhereze bya bintu bimufasha kwiga neza. Rwose byose ni tayari. Wini, yiteho. Irakoze. Sawa, nawe utaha. Sawa, mukoze. Ubwo nawe.